umugabo wigize umwobo, kuko iyo bagiye kuryamana nawe baca mu mwobo ba hani nyuma hano hani nyuma ha ubu haratazutse cyane. Ubu ngubu ibaze ko ari habirangiriza, ibaze Imana yaremye umugabo imushyiriraho ahantu azajya yitumira, ahana abantu murimo kurya mwihangane twaragire. Niba muri ama kabisa muhame hamwe kabisa, ubu nicyo kigiye kubaho, kubera ko nacecetse big time, narabaretse big time guhera 2020 bro, munyurira. Yes, you already know my people out there. Yani komi ya God Bible Shata kula believer champion monster conqueror for real. The teacher, the preacher, conductor, vibrator, kaboom fire. I'm Mr. Dreams, the top baddest, the top connector, the true monster, the true hustler, the humble man, the most unusual guy, the motivator, the extravaganza. A number one rapid test boy. I live, the life I love, and I love, the life I live. The top shatter number one baddest. Kuku mugambi wimana suwejo. Ya, suwejo. Uo mugambi wimana suwejo. We have come long way to Papa. Byari long cyane kwibona hano. Oh God, you no. Nanje najyaga nibaza aho bizava. Niba ushaka te mwanyaje, pick my number. Namenye ko naho ritarema. Mu rugendo rutoroshye, my friend. From Tabagwe to Kech, ubu ndimo mfungura champe, ndimo mfungura champe. Brie, mama don't worry, sinigeze nikoza nimbari, ngo nkunde nkorera yo madorari, umutipe wo mucyaruri so funny. Mama don't worry, sinigeze nikoza nimbari, ngo nkunde nkorera yo madora, ona na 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 kuko mugambi wi mana suwejo. Oh yeah, suwejo. Nje nibuka epiria mu buzima budafise formel fori bisaba kuvumilia wetulia inyenyeri ya wizaka. Yeah. Iwamfashe ikiganza unjyanaho nakwijyana undi ndibisitaza mwisishaza. Iwamfashe ikiganza unjyanaho nakwijyana unkoresha ibitangaza mwisishaza. You mama don't worry nimbari ngo nkunde nkorera yo madorari mutipe wo mucyaruri so funny. Kuko umugambi w'Imana suwejo. Na suwejo. Yeah, indirimbo yitwa suwejo ni indirimbo mwakunze muri benshi. Ndabasuje cyane bakunzi ba Yago TV Show, ndabasuje cyane bakunzi b'ibikorwa byacu. Waba warakoze subscription kuri Yago Pondat cyangwa kuri Yago TV Show, Imana iguhe umugisha. Indirimbo yitwa Suwejo niyo ndirimbo yanjye ya mbere nashyize hanze, mu ndirimbo nari mfite zigera muri 10 na mbona murayikunze, muyikunda muri benshi. Ni indirimbo igiye kuzuza imyaka 2 ibayeho, kuko ni indirimbo nashyize hanze mu kwa 12 niba ntibeshye, kwa 11 2022 nibwo nayishyize hanze. Ni indirimbo nabonye mwakiriye neza cyane. Hanyuma uyu munsi mpamvu ntangiye ariyo ntangiranye muri no video ndimo gufata, nuko uyu munsi noneho hashyizweho nyina akadomo kubijyanye na nibyo mwamwumvise kuri social media ibijyanye na chano. Uyu munsi umusore wari wanyereje chano cyangwa wari wayishimuse yaburanye, yasomewe niko babyitangira ngo yasomewe ibijyanye n'urubanza ndetse n'ibyaha aregwa. Impamvu rero ntangije suwejo nari nabarabuye, ndababwira ni umugambi w'Imana kuri nge suwejo. Mutuze ndabarabura, mbaraburira mu ndirimbo ndababwira ati nge Imana ifite umugambi, ndabarabura ndabwira nge Imana ifite umugambi. Ibintu byose muzakora byiza cyangwa bibi, reka mbarabure, ubu ngumukwe gukora ibintu byiza kuri nge,
Eh mukora ibintu byiza mumvuge mukora ibintu byiza kuri nje kuko umuntu wese ugerageza kuvuga ibintu bibi no gukora ibintu bibi ku izina ryanjye ntago biri bukugwa amahoro ubu ni Imana yonyine irimo kundwanirira njyewe nta ruhare mfite ubu manager wanjye ni Jehova mugari wapapa cyangwa mbona uwo guhita nisuhuriza umutaramu witwa Leandre ebana Leandre nkijya kwinjira mu kiganiro Leandre ahise amasenyisa bamwita Leandre ndizihiwe urumva ndizihiwe n'umujene muye nawe hano mu rupango hano hafi na Izere twibereye Izere Arts and Media Hub hano Sonatibe niho dukorera umujene yararimo gukora amasuku ku ruhande ku rupanga mbonye ati ni wowe waririmbye suwejo ntiyego ati ni wowe yego ntiyego atakira senyisa umuntu w'umusaza nanjye mba nazicakiye izi senyisha umva umugisha uri muri izi senyisa mwabantu ntago mushaka kubyumva Leandre Imana iguha umugisha ndiziwe Imana iguha umugisha Imana igukubire ahantu wakuye zino senyisa Imana igiye kwashyira ihashyire miliyoni ahantu kwezi ino senyisa Imana ihashyire miliyoni kandi igukubita ikiraka cy'amafaranga menshi bitarenza amezi abiri mu izina rya Yesu nkwaturiyeho umugisha Imana iha umugisha imirimo y'amaboko yawe kandi Imana izabikora ndiziwe Imana igiye gukorera igitangaza vuba cyane Imana igiye gukorera igitangaza vuba cyane uzahita umenya ko ari igitangaza cyaturutse mu mugisha nagusabiye ku mana kubera 500 umpaye mujye mwatura amagambo meza mujye mwatura ibyiza ku ndimi zanyu uyu munsi natuye umugisha w'igitangaza ku buzima bwa ndizihiwe Leandre mu izina rya Yesu and I confess it and I confirm in the name of Jesus Christ. Amen. Ndiziwe senyisa zawe kabisa Imana ikumere umugisha. Twikomereze rero. Narabarewe ndababwira ni mugende gake ku izina yago. Izina yago ryatangiye gukora umuziki. Atera abakobwa mada ashwana n'abantu agira gute ibiyobyabwenge n'ibindi byinshi mwavuze murabizi. Chano niwe wayikuyeho, chano niwe wayihidinze, chano yayigurishije, chano yagize gute. Ariko uyu munsi tangazamakuru ryari rihari by the way baraza kubibereka gusa nabo mbarabure nayo nabasabye kutamfirima abantu bose muri bugiye kuripotinga ibintu ari ku macano yanyu nabasabye kutamfirima ngo mubyumve ngenshi yo nigendera mubyumve nimwibeshye mugafata umukobwa wanjye imvugo z'umukobwa wanjye ni umukobwa nkunda n'umutima wanjye ndamukunda n'umutima wanjye nta bintu by'imikino birimo masanga mwamumanitse ku mbuga nkoranyambaga zanyu ngo kubera ko ngo turi kumwe cyangwa ibiki nciyeho ngenda ingaruka nizibageraho nimuze kugira gute kunyikoma nababwiye ko nakeneye gufirimwa namwe ntago mbikeneye abantu muri bumanike ayo mashusho n'amavideo n'ibiki mukamanika mukibeshye mukamanika umukobwa wanjye kopine wanjye sheri wanjye sweetheart my love my honey mukibeshye ibintu muri buhure nabyo tere mbivuge kandi buri genza hano kuri kamera nkabarabura nk'umujene narabuye ndamubwira namwandikiye ni box nongere mbivugeho namwandikiye ni box nambwira ngo izina ya gorireke mu biganiro byawe kuza ukicaza abantu nagiye kumuvugaho naramuhaye gasopo ibyo murimo kwivugishwa kuri chat ku bu social media nago binkanga ntabwo binganga ibyo biboro mamuvuga ngo afite depression ngo girana ibibazo n'abantu bose kuki abo bantu bo mutababaza ahubwo kuki mutababaza ngo mumenye kandi ko kuki yo tubavuzeho musara mwana kuki yo tubavuzeho musara kandi mwebwe mutuvugaho none se mwumva twe nta mitima dufite none se ntituva dufite amaraso none se natwe turababara you get narababwiye mbahaga sopo nakoze live ya Instagram ndavuga ngo nitandukanyije n'ikintu bita showbiz narabibabwiye mbisubiyemo kuri no video narabwira nge nitandukanyije n'ikintu cyitwa showbiz kuko icyitwa showbiz kiberamo ibintu bibi kiberamo urwango kiri mu rwango nta rukundo rurimo niyo mpamvu nafashe umwanzu wo kwitandukanya n'ikintu bita showbiz abayibamo muyibemo njyewe mundeke nibere hanze ya showbiz nge nikorera ibintu byanjye niba ubarizwa muri showbiz rero
ukaba ufite ikintu kivuga ngo ngo turimo turakora showbiz ukaba ugifite ukaba ufite shene ukaba ufite za Instagram nibiki warangiza ugafata izina yago ukicaza umutumirwa wawe akanyicarira akamvugaho kandi akavuga ibintu bibi ukajya kuri Instagram yawe ukamvuga ibintu bibi kandi hari ibyiza turimo gukora hari abantu turimo guhindurira ubuzima nabyo mugende mubivuge hari abantu twafashije nabyo mugende mubivuge niba rero udafite kuvuga ibyiza ukaba ufite cano ukaza ukicarira yago nange mfite cano nange nzajya nzanicare hano kuri Yago TV show nange mfite cano kandi mfite namakuru yawe menshi mfite amakuru yanyu wowe naguhaye gasopo ndakubwira izina yago warabanjuzana umwana witwa ngo uzana igipeti gipeti nafashije kiri Tanzania icyana gito cy'icyana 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 kitazi nibintu kirimo kitazi namakipe arimo gukina cyana icyana kiraza cyana kirirwa kinyica cyahereye kuri Radio Dis na TV 10 ari nge ugikonekse ugifashije gukorerayo ngihakazi kimaze kuhabona akazi kiratangira kiranyataka gikora mu biganiro nakoze nanashinze kidashobora no guhinduraho n'ikintu na kimwe barakirukana kivayo kijya handi na n'uyu munsi kiracyanyataka urakizana urakicaza ngo uhagasopo ndakubwira ngo uwo muntu wazanye akaza kwica izina ryanjye akaza kuvuga izina ryanjye nabi naramufashije ariko ubigeze nago nzongera kugirana ikibazo n'abatumirwa bawe kuko baba bicaye kuri platform yawe ndakubwira ngo gasopo izina yago buriretse ngiye kumva numvejeho undi wicaje umuntu isaha imwe n'iminota murimo kumvuga wicaza umuntu muhwanye mufite ubwenge bumwe ndabisubiramo mufite ubwenge bumwe mufite imitima imwe imitima y'urwango mufite ibyumba mu mitima yanyu birimo urwango ngaho uyu munsi urubanza rwasomwe ngaho nimuvuge ko cana tari nge wari wayihayidinze munavuge ko ntayigurishije kuko uwo wari wayibye mwamubonye kuri kamera hano kuri video muraza kumubona nako murimo murana mubona kuko iyi video nyikoze kubera ko nazindukiye mu rukiko naye nagiye gushyira hakadomo kuki ku rubanza rw'uyu mujene umujene nge nababwiye ko ntagamije kumufungisha mbabwira ko nta nyungu mbifitemo kumufungisha mbabwira ko nta n'indishyi yakababaro kuko mu rukiko murabiza bari bari abanyamakuru murabizi indishyi yakababaro indishyi yakababaro mu gihe kingana n'ukwezi cano ya Yago TV show ivuyeho ihwanye n'amafaranga ngaya ihwanye n'amafaranga y'ibintu byangiritse bingana gute izina ryanjye ryangiritse icyo kiguzi kirahari byarangira umujene bamufunze byarangira amanutse mageragera ariko siko mbyifuze kuko nta kintu na kimwe byamarira pe nahuye n'umuryango we muryango wa Ari ariwe wari wakuyeho cano na Ari muramubona kuri video Valens yabafatiye n'itangazamakuru ryari rihari naganiye n'umuryango we Ari namubabariye iki actually impamvu nkoze nakoze ino video nshaka kubabwira ko Ari wari wibye Yago TV show wari wayikuyeho agashyiramo umwirondoro w'umugore we agashyiramo umwirondoro we bwite numero de compte akayikuramo agashyiramo iye agahita yindura ibintu byose nkuko mwabibonye cano yari sigaye yitwa ngo Mr Giveaway Ari ndangwa ndakubabariye nanakubabariye kuko kugufunga kujyana imageregere nta nyungu mbifitemo kandi sinshaka kuzafungisha umuntu ngewe ngo bagufunge nta kintu byamarira nta kintu na kimwe byamarira ariko ngaruke kuri babantu bavugaga ko ari prank bafatanyije nabo banyamakuru bayo macano baza bakicaza abajene aho ngaho bakajya gutuka izina yago kandi bafite n'ibindi byiza izina yago ryabakoreye ariko bakaza bakatwicarira hayima twe twavuga ijambo rimwe ayayayayaya yago yisabana ikimuga yago yagize gute nta muntu nisi ikimuga nta muntu nise ikimuga ngewe yago mbibabwirire hano nta muntu nise ikimuga ahubwo mwebwe mufata ibyo mushaka kumva muzi naravugaga ikiye kimuga nako muzi urujyo ni kimuga urujyo rwasetse ikimuga ntabwo muzi umugani kuri urujyo rwasetse ikimuga rero ikimuga navugaga ntimukizi ntimuzi niba naravugaga murumuna w'urujyo ngo murumuna w'urujyo ni ikimuga bro ibyo se nabyo murabitindaho nabyo murabitindaho wera navugaga ikimuga kirumuna cy'urujyo
mwebwe muhita mwumva umuntu nabwo mukuye mwebwe kuza gutheretinga izina yago nabwo mukuye kuza gutera ubwoba yago you will never let me tell you something you will never stop me you will never stop me mwaneze ibintu byinshi mwatanze ibirego muri libu mwagize mute mwaneze abakobwa abakobwa barakomeza barankunda ntibanyanze munega abagore abagore nibo bantu ba mbere bankundu niba mutari mubizi abagore nibo bantu ba mbere bankunda kuko nanjye ndabakunda abagore maximum respect I love you beautiful ladies I love you beautiful girls I love you mama I oh aba baby barankunda shawe chocolate boy I'm a chocolate boy bro aba baby barankunda we warabanyangishije uravuga uti yago ntaganywa amayoga ntituzahurira muri zanzagwa mu bigaye mutubari yago nabiyo bya bwenge bindanywa kuburyo tuzamufatira ahantu twasangiye muhita muvuga ati rero turabizi ko umuntu utanywa inzoga utanywa nibitabi hano hasi abareba abaroze mureke duce hasi rero muca hasi munega umugore wa mbere biranga muca hasi munega umugore wa kabiri biranga muca hasi munega umugore wa gatatu biranga ubu noneho ngiye kubaca hejuru mite nirongorera kandi noneho ubwo ndarongora iki ndarongora umugore noneho nkunda bro nkunda ndi fieri ndi proud y'umukobwa nkunda urumva bivuze iki bivuze ko mwe mwaciye hasi ariko ngiye guca hejuru mitemba ca muri humye mitemba tamigikwe urumva none hahite hahira rimwe binarangiriraho ibirego byose muzajya munshyiraho bishingiye ku bagore bazajya bababona nk'ibyondi babaseke nibyarire ngira urugo rwiza umugore wanjye mukunde na wankunde twibyarira abana dukire dutere imbere mukiri mu matiko akoze mani none nk'iyo murimo kuvuga ngo mfite depression bro nkareba ukuntu ari cyo gihe nibereyeho neza ihita mbaseka none se ubwo mbayeho mfite depression yihe cano yanjye yaragarutse iri mu biganza byanjye mfite umukunzi mwumva ukuntu muri mu bibazo cano yanjye yaragarutse mfite umukunzi nta hantu muzongera ngo kujya nta bintu muzongera kujya ngo noneho ngo ariha ngo ari kumwe niwe tuba turi kumwe mukunzi wanjye niwe tuba turi kumwe n'ubu turi kumwe murabigenza mute muravuga ngo ibimogi byaranyishe nabyo mubona bifasha ubusa mutanga ibirego muri ribu njya kwitaba ngiye kwitaba arambwira ati yago ko tubona uri umwere ahubwo tubwire bimeze gute mu minsi iri imbere namwe bazatangira kujya babageraho kuko njye basanze ndi umwere ibintu byose mwanshyizeho basanga ahubwo mwebwe mushaka kungirira nabi ubwo nanze kuvuga ngo mushaka kunyica kugira ngo mushaka kungirira nabi kuko niba guhera 2020 kugeza 2024 maze guhindura ubuzima bw'abantu barenga batanu bro ubuzima bwarahindutse mu buryo bufatika n'uyu munsi nk'abanyibikomeza ariko wowe ugahora uvuga urumogi amada abagore gutukana kugira gute ukaba wirengagije ko twafashije inyogoye tukamukorera ubukwe bwa miliyoni 7 ukaba wirengagije umuntu wakururaga ingorofani twaguriye moto ukaba wirengagije abamama twagiye duhindura ubuzima umumama wacuruzaga gatero hariya Kabeza twahinduriye ubuzima uyu munsi akaba afite stoke y'amakara kigano umugere mukire kuri ago TV show afite stoke y'amakara uyu munsi hariya muri Kabeza uyu munsi tukaba twarafashije abantu benshi dufite imiryango muri Musanze twishyurira ubukode ku kwezi bro abo bantu nta kintu dupfana nabo ni urukundo tubikorana dufite abantu za Kimisagara twishyurira ibijyanye n'amafunguro mu gatsata dufite abantu twishyurira ibijyanye n'amafunguro baba mama batajya baza kuri kamera ariko ibyo byose
ibyo byose ntago muri bubivuge uyu munsi umuntu wibye cano turamubabariye sinzi namwumvije kintu turamaze twagombye kumufungisha nakagombye ngiye guhita ndegera indishya kabo bagahita bankubita amafaranga menshi bifaranga byinshi nanye ndi umuntu wifuza mu bantu nakagombye kubihabwa nkabihabwa n'umuryango w'uriya mwana ariko ibyo byose nge nabirenze ndavuga ni yo kumenya umwami Yesu kumenya Imana by'ubwabyo birahagije kuri ngewe ariko no muri bibiliya biranditse icyo ngiye na His Excellency arabitubwiye aravuga ngo umuntu numubanira neza udashwana nawe igihe kikagera akakumenyera akanagusuzugura nawe uzamusuzugure igihe cyo kubasuzugura kuri njye kirageze rero narabubashye ndabakunda mbabera umuniga mwiza ndabafasha mbaha amafaranga mbubakira ibintu bitandukanye mbubakira amacano yanyu mbahereza amayide mbandikira indirimbo mbaha amamelodi ngira gute igihe kirageze cyo kugira ngo nanjye mbasuzugure kubera ko mwaramenyereye ndabihorera mukajya mukora inkuru zimvuga nabi nkabihorera mukajya mucanga mukavuga ibintu nkabihorera ariko kuri ino nshuro this is agasopo I'm giving you agasopo. This is agasopo, my brother and my sister. If you're watching this video, wherever you are, make sure you stop tarnishing Yago's name. Make sure uhagarika ibyo bintu abo batinganya birirwa bavuga izina ryanjye nabi birirwa mu ma space. Abo batinganyi mu minsi iri imbere ngiye kubazanira abantu batinze. Hey. Nibakomeza kumenyera nzabazanira abajene abahungu batinzwe n'uwo nguwo nawe namubonye ngo mu rukiko yari yaje kukumva iki yari yaje kureba iki ko nawe ari mu bavuze ko cana ringe wayikuyeho ko nayigurishije yari yaje kwenda iki umugabo wigize umwobo kuko iyo bagiye kuryamana nawe baca mu mwobo ba hano inyuma ha ubuharata haratazutse cyane ubu ngo ubibaze ko ari habirangiriza ibaze imana yaremye umugabo imushyiriraho ahana azajya yitumira ahana abantu murimo kurya mwihangane imana yaremye umugabo imushyiriraho ahantu ho kuzajya asohora imyanda uyu munsi umugabo avamo yigira nkaho atari umugabo ahita avuga ngo hano hantu ngo nge nago nzajya mpicaza reba uwo mugabo nakubunaga ari umugabo kuko byararangiye imana yaremye umugabo imuha ukuboko imuha amaboko abiri imuha amatwi imuha amazuru imuha n'umunwa umunwa n'uwo kuvuga n'ururimi ndimo ndabikoresha hanyuma ikibuno cyari icyo kwituma imana iragenda ishyiraho akaboro gatoya kazajya gacamo imyanda noneho umwe mu bagabo ava mu bagabo ahita avuga ati oya njyewe kano kanya nzajya ngakoresha mu buryo bubiri nzajya ncisha imyanda hano ariko abantu bose bavuga izina nabi yago ndimo ndabaha agasopo kabisa kuko kuri ino nshuro noneho nyuma yuko mumaze kubona ukuri ko cano yari yaribwe nanjye igihe cyanjye cyo kuvuga kirageze kandi njyewe mfite amakuru menshi yanyu uwo murezi biene nawe wirirwa yica abakobwa wirirwa abeshya abakobwa ngo azabarongora ariko ibaze ibyo bintu mana ibaze ko hano muri showbiz mu cyitwa showbiz cyanyu mufite harimo umukobwa wanabyaye yarabyaye afite umwana ariko uyu munsi yamaze kuba umutinganyi cyangwa se umulesbienne abaryamana bahuje ibitsina yamaze kuba umulesbienne uyu munsi hari abakobwa promising ubukwe ibaze we ariko se mwe mwumva ibyo bimeze gute njye mfite nzi umukobwa nakomeza kumenyera ndimo ndamuha agasopo na wabyumve nakomeza kumenyera mfite abana b'abakobwa bagera muri bangahe bazaza bicare hano bavuga ubuhemu wabakoreye bavuga ukuntu wabakuye mu miryango yabo ukabajyana muri geto hano mu gatenga aho wabaga mu gatenga wimutse umukobwa wabanaga mu nzu nawe waramukingiranye mu nzu urabyumva ariko uyu munsi ujya ku maspesi sha ukirirwa wica abantu uvuga ibintu bibi by'abantu nawe ibyawe birahari
urabyumva ndagusaba kutazongera kuvuga ku izina yago kuko nukomeza kurivugaho kereka nuzajya urivuga neza kuko urabizi byaguhaye amafaranga menshi nakwishyura iyi nzu big time ubu none ibintu byose nabakoreye hano umenyera akazamuka kamenyera nzajya mitanza hano mwahabonye hari ibihumbi 620 na hari ibihumbi 620 na I'm going to expose you kiriyari hey I'm going to expose you kiriyari none ibintu by'imikino biveho kabisa umuntu azane message zawe amafaranga yose nakoherereje urimo kubeshya ngo urimo urafasha abana amafaranga yanjye wari yurayazi tuza unzamukana hano mu misozi nkanashyiramo amafaranga agera mu bihumbi 100 ngahe byanjye kubera urukundo amafaranga nagwa ugiye Dubai urayazi amafaranga nagwahereye chillax urayazi ibyo byose hayima nawe werekana ikintu wampaye uretse kunyiba no kunsebya ibyo bintu ko ari bibiri uretse kunyiba no kunsebya none ukamufite ibirego byinshi by'abakobwa wirirwa utinga wirirwa wangiza wirirwa utambika amayoga n'ibimoji none ubu ngubu bibaye ngombwa ko banakumenye neza uwo muntu wirirwa avuga ngo urumogi ruranyishe ngo afite depression urwankwa na abajyanye nawe muri campaign mwarabibonye campaign yabereye urubavu hey mwarabibonye dufite amajwi yanyu dufite amafoto yanyu dufite ama video yanyu ibyo bintu rero murimo ngo muzavuga yagaceceke mfite imbuga nkoranyambaga ziri strong kurusha izanyu ubu none ngiye kujya mbarabura mfite imbuga nkoranyambaga ziri strong kuruta izanyu nabahaye amayide muyagenderaho mukora ibintu bya danje umva ni byinshi muzi nabahaye amafaranga yanjye mwarandiye murabizi abo bana birirwa baza kumaca no bakicara barabizi ibyo nabafashije abo mwicazaho rero ndagira ngo nongere mbahe gasopo mwabatinganye imwe mukomeze mutingane njye mundeke urabyumva aho nguwo uwo mugabo wigize umugore afite ibirego byinshi ntabwo tuzazana abantu yatinze hano yaterese amacati uri mwiza ufite iminwa myiza ni gute umuntu w'umugabo abwira umugabo mugenzi ngo ufite iminwa myiza ibyo ni ibiki mamurimo ariko ubundi ibyo ni ibiki mamurimo ko na his excellence yabivuze ibyo ni ibiki mamurimo ibyo bintu ko ari umwanda mamuri mu biki mwashatse u Rwanda ko rufite abakobwa beza dore abana b'abakobwa mwabateye ama depression ahubwo ntimuyavuga mwabateye ama depression abakobwa basigaye nta kizere bafite cyo kuzabana n'abagabo kubera iki kubera mwebwe mwamuri mu bigano mwirya iminwa ngira ngo musigaye munasigaho ibintu kandi uri umugabo w'ubwanwa mane basi mujye munogosha ibyo byanwa nk'uko no ku mutwe wanyu hari uruhara naha ngaha mujye mukuraho tubone mumeze nk'ibibwetere nk'ibintu biraho ngo nyine twemere nyine ibyo mwatuzaniye ariko twebwe ntabwo ibyo tuzabikora ntituzigera tunabishyigikira ntabwo njyewe umva mwanyanga mwankunda mwagira mute sha ntabwo nzigera njya mu gakundi kanyu pe umva mwanshyiraho ibiki mwagira mute ikindi kandi ngira ngo nibwirire aba big energy stand up njyewe ndashaka gufata umwanya w'iminota nk'ibiri myiza cyangwa itatu nkashimira aba big energy kugira ngo mutumva ko murimo gukora ubusa no murimo murakora ibintu bikomeye cyane ndimo ndabona aba big energy bakora subscription kuri Yago TV show byihuta sana ndimo ndabona aba big energy mujya kuri Instagram Yago Pondat mugafollowinga ndimo ndababona mu comment murimo kubabwira ati big energy mukomeze yo Gatsibo Nyagatare Rwamagana Kayonza Burera Ngororero Kamonyi Muhanga Rubavu Musanze Nyamasheke Nyamagabe Rusizi Nyarugenge Kicukiro Karongi Rurindo Gakenye Bugesera aba big energy mwese muri muri utwo turere muhaguruke za Nyanza Huye suza abantu bihuye mwese ubu mfitanye igihango namwe abantu bihuye dufitanye igihango kubera ko umuntu umutima wanjye ukunda akomoka ihuye itumba abantu bitumba maximum respect umukobwa wanyu
tuzaza kabisa aho ngaho buriya tuzaza ewana twebwe dukwinka mu muco wacu ngende umwana uvuka mu borozi ndo umwana uvuka mu bantu bafite urukundo banywa amata twavuze kunywa amata mu Rwanda nabyo bamwe batangira kujya bavuga ibintu bitavugwa ku mata nimukamenyera amata nimukamenyere n'inka oya mujye mujya ku ngurube mujye no ku mahene ariko inka nimukayimenyere mujye mujya ku ngurube ku kabenzi mukavuge mukarye mugire mute mujye ku ihene muzirye mugire mute ariko inka nimukazikinisha inka nimukazikinisha inka ni ikintu gikomeye muri iki gihugu rero ntukaje kuvuga ngo igiki kwarya ya ngo igiki none se niba tuvuga ku mata akabazengereza ubwo noneho nituramuka dukuye amasasu tuvuze amata muhise musara tunywa amata nyine none se ko ntanywa ikigage nkaba ntanywa inzoga nkaba ntanywa inzagwa nkaba ntanywa ibigage nk'ibyo munywaho ngaho za Nyamirambo muri za mukubita umwice muri ubwo buyoga munywa ko ntabunywa nkwa mata mwarabanje muravuga ngo ndi umushumba ndabyemera mbabwira ko ndi umushumba ko ngiye nkomoka mu muryango w'abashumba aborozi ndaje mita mbarengezo ndababwira ni rero umushumba akora iki umushumba akora icyo kuragira muhamwe hamwe twaragire niba muri ama kabisa muhamwe hamwe kabisa ubu nicyo kigiye kubaho kubera ko nacecetse big time narabaretse big time guhera 2022 bro munyurira yago TV show munyuzamo 20 tukura muvuga ngo nta kintu nzigezaho uwo nguwo uri hakugiriya inyangarwanda yitwa Decat uwo ni inyangarwanda hari abantu nka batatu ngiye kubabwira b'inyangarwanda umuntu witwa Decat ni inyangarwanda umuntu witwa Godfather ni inyangarwanda urabyumva bari mu cyiciro cyabo ngabo bari mu cyiciro cyabo ngabo His Excellency yababwiye ibintu by'ibigarasha ibintu by'ibyondi umuntu uhora avuga ibintu bibi ku munyarwanda wese uri mu gihugu mw'imbere urimo gushaka iterambere rye n'umuryango we ndetse n'abamukomokaho ariko undi muntu akaba ari imahanga arimo kuvuga izina rye nabi uwo ni inyangarwanda kuko gukunda igihugu ni ugukunda umuturage w'u Rwanda ni ugukunda igihugu ni ugukunda umuntu muri kumwe niba wirirwa buri gihe uvuga abahanzi nabi wirirwa uvuga abantu nabi ugaragaza ibintu bibi byabo gusa bibi bibi nta byiza ugaragaza kandi bafite ibyiza uri inyangarwanda uwo muntu witwa Decat ni inyangarwanda njyewe ndabivuze niba atari inyangarwanda nahagarike kuvuga abanyarwanda nabi abari muri showbiz nahagarike kuvuga abahanzi nabi bamwe na bamwe kuko hari abamwishyura nahagarike kurya ubufaranga bw'abahanzi bamwishyura abihagarike uwitwa Decat mwaramuretse mwese ngo mwaramutinye ngo nta muntu ujye umuvugaho ngo uyimuvuzeho wowe uri inyangarwanda wowe Decat wowe Hitimana niba ari Hitimana Olivier niba ari inde none amazina reka nyavuge neza ko nawe uvuga yacu wowe uri inyangarwanda wowe Decat uri inyangarwanda uri n'ikigarasha uri n'icyondi ikitwa ngo Godfather gifite ururimi rwuzuye mu kanwa gihora kuri space kivuga ibintu bibi kivuga abajene bari i Kigali barimo barashaka ubuzima abajene ni abahanzi barimo barashaka uburyo babaho ariko wowe ugahorana ibintu bibi space amagambo mabi amagambo nawe uri inyangarwanda we Godfather n'undi mujene wese uri hanze y'igihugu wirirwa yica abajene barimo kwishakishiriza ubuzima hano i Kigali wese uwo mujye mumufata nk'inyangarwanda niba ukunda u Rwanda shyigikira ibikorwa by'abajene barimo gukora niba ukunda u Rwanda ubu ndabizi mugiye guhita muza ahangaha muze mugiye guhita muza mufata amagambo navuze muyakoreshe mu nyungu zanyu ariko ntaribi icyo mbabwira you will never stop me wowe Decat wowe Decat wowe hari amahurizo abiri ngiye kuguha n'uyatsinda kuko icyo nzira kuri wowe ndakizi ni nacyo ngiye kubwira abanyarwanda hano banabimenye niba zajya banabona washyize ibintu bibi byanjye ku mbuga nkoranyambaga zawe bajye bamenya uwo uriwe amahurizo abiri ngiye kuguha rero irya mbere ngiri mu gihe cyo kwibuka jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda iri ni ihurizo nkwaye mu gihe cyo kwibuka jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda nugira participation nugira uruhare muri icyo gikorwa tuzibuka ku nshuro ya 31 ubu twibutse ku nshuro ya 30 twibuka jenoside yakorewe abatutsi 94 nushobora guparticipa muri icyo gihe
cyo kwibuka abaze genocide akora abatutsi 94 tuzongera tuvugane icyo gihe uzaba wakize uzaba wongeye kuba umuntu iteka ryose iyo tugeze mu gihe cyo kwibuka urazima urabura turakubura icyo kintu naga abantu bajye bakiromarika basubira inyuma bagende bare mu kwa kane ibyo wapostingaga barasanga ari ntabyo guhera ku itariki 7 barasanga ibyo wapostinze ari mbarwa kubera iki kuki utifatanya n'abanyarwanda uyu muntu witwa Dekati ngo anziza ko ngo nanze gukorana nawe icyo ni cya mbere icya kabira nziza anziza ko ngo navuze ko mu gihe cy'icyo namwe turamubura sibyo se nibyo uri mu influencer nko kubyiyita nko kuvuga kuri hot number 1 niba ko kuri number 1 tuzaje tugera mu gihe cyo kubuka genocide akora abatutsi uzaje wifatanya n'igihugu niba ko kutari inyangarwanda uzaje wifatanya n'igihugu rero niba icyo kintu utagishoboye tuzongera kuvuga na wagishoboye ukwirirwa wica amazina y'abajene hano i Kigali uri yo ngiyo mu mahanga wiri kuvuga abahanzi nabi wiri kuvuga abagore nabi wiri kuvuga abakobwa nabi wiri kugira gute bro igihe kirageze ngo ubwo burozi wahaye abanyarwanda ubwo burozi wagiye ushyira mu banyarwanda igihe kirageze ngo bucike abahanzi bose baragutinya abahanzi birwa bakwishyura ngo bavuge sinzigera mwishyura iyi ndanakumenyesha ko nayo kiri cyatanu zigera ubona kandi zina yago rizakomeza gukora rizakomeza gutwika come on wowe wafashe channel yange wafashe logo Mwe ngombwa ko none nerura mbabwire wafashe logo yanyu nyuzamo 2020 tukura 2020 urava ngo kano kaniga kagiye kwandavura kubera ko anga gukorana nawe kubera ko uri inyanga Rwanda eh pussy cats boclats ntuzongere kumenyera rino zina uyu muntu ntuzongere kumumenyera kuko nanye mfite amakuru yawe mfite byinshi nanjye navuga hano we wacyana we ntuzongere kumenyera warwana eh muvuga ngo ndatukana no ndi kuri kamera ibyo bagiye babeshya ndi kuri kamera warwana we nuzongere kumenyera ninge urimo kubyivugira nawe warwana we rukomoka hakurgira mu bihugu dufitanye nabyo bibazo ukaza ukigira umunyarwanda utari umunyarwanda wowe godfather ubundi wori godfather kwe gukora nk'ibyo ukora stand father wese satan father izina yago naryo urireke eh riveo Dirasharira ubu ngubu we ubu ngubu kuvuga yago nago byoroshye ntago byoroshye izina yago buri kwiye mu kanwa kawe ako kanwa karimo ibintu bibi karimo ururimi ruremereye ibintu bibi gusa bazaje bumva ikintu uvuga nk'umuntu ufite ururimi ruremereye mu kanwa kandi na ruremereye ibintu bibi stop muhagarike ubwo bwicanyi murimo gukorera kuri social media hey muhagarike ubwo bwicanyi murimo gukorera kuri social media ndabisubiramo nimushaka mufata amagambo yanjye muyakoreshwa mushaka muhagarike ubwicanyi n'uburozi murimo gushyira kuri social media murimo murica urubyiruko kandi mwitwa ngo muri influencer kuki mudakora nk'abandi ba influencer kuki mudakora nk'abano bana bitwa ba Solange kuki mudakora tujye tunahashara out abantu bakora neza abantu bari kuri social media bakoresha neza social media tujye tubashara out aba big energy rero maximum respect mukomereza aho nabwo bagomba kuturwanya ngo natwe twicara ahangaha ngo duceceke njya mbona abantu banyandikira ngo yagongo nugasubizanye nabo no igiye kirageze nta muntu njya nataka atanyatatse no ntabwo bibaho ntabwo ndifata njyewe nze mu gitondo cyangwa saa sita cyangwa nimugoroba mubone nicaye ku mbuga nkoranyambaga nibasiye umuntu atarigiza nyibasira murimo muranyumva rero aba big energy imbaraga zanyu ndimo ndazibona mukomereza aho nimuhagarike kuko twebwe turi big energy kandi turi positive twebwe turimo turasharinga love we are not sharing hate urabyumva ibi byose tuvuga runo kugira ngo tubakebure mukebuke muze mwifatanye natwe kubaka igihugu abo ba godfather muze twubaka igihugu mureke gusenya igihugu biciye kuri twitter murimo murasenya igihugu biciye kuri x ariko abantu batinye kubavugaho ngo ko ngo mubakorera space ngo mukabangiza ngo mukavuga ibintu bibi rero njyewe space zanyu muzihagarike ku izina yago mujye munyana mukore space muvuga abandi njye mwe mumpaye amahoro kuko the more nanjye nkoresha platform zanjye as long as nta gambani igihugu cyanjye bro igihugu cyanjye ndagikunda
n'ikimenyimenyi ibyo ngikorera wowe nturabikora wowe dekati twereka abantu 10 wahinduriye ubuzima bazane iryo nihurizo rindi rya gatatu wowe godfather twereka abantu 3 basi 2 wahinduriye ubuzima batwereka ariko wirirwa kuri x uvuga ibibi urumva wowe godfather nago uri godfather uri satan father kuko ibintu bikuva mu kanwa nabwo birimo urukundo ntabwo birimo urukundo niba utari inyangarwanda rero ushaka gukonfirima abanyarwanda ko utari inyangarwanda hagarika ubwo bwicanyi n'ubwo buruzi bwo kuri x ariko uko byita showbiz hagarika ibyo bintu mwita gutwika bihagarike nawe hari challenge ugomba guhabwa nutuzanira abantu maze gufasha uvuga ngaba abantu narabafashije tuzakumva ariko mu gihe ugifite amagambo gusa no wikwangiza abajene b'u Rwanda wikwangiza urubyiruko nimuze dufatanye kubaka igihugu nimuze dufatanye kubaka igihugu muve mu kwirirwa mwica abajene hano kuri social media za Instagram za Twitter za ki no stop kabisa muhagarike ni nayo mpamvu nagombaga kubarabura nongere ndabure abanyamakuru mwese mufite amacano mwana niwe gupromoting umuziki wa yago mwana niwe no kuvuga neza yago kuvuga nabi yago rero ku macano yanyu natwe dufite cano ubu ngo twajya tubamenyeshe ko dufite amakuru yanyu natwe tuzana amakuru yanyu tuyarambike hano abanyarwanda bihitiremo bahitemo ibyacu cyangwa bahitemo ibyanyu nacyo bitwaye kuko umuntu wese ngiye njya kumubwira n'amahe gasopo harabajene bajyaga bamenyera baba youtuber batakibikora mbonewe no guha gasopo ubundi buca no burimo gacano ngo ka abajene babiri bajya bicara bakanyicarira ariko big energy mwebwe yarabatsinze big energy muri commentaire mba nyibona baba babatsinze sinangombwa ko mbavugaho harabana bajya bamvugomba numva atari ngombwa ko mbavugaho abana bose nahaye akazi abana bose nafashije abana bose na posting abana bose nahaye akaboko barimo abirirwa bavuga ngo bamfunge hari umwana nabonye ejo bundi opostinze kuri Instagram ngo ikintu cyafasha yago cyonyine ngo n'ugufungwa wow ago ndibo kuvugeho ago ndibo kuvuga gusimana ikorohereze kuko ufite ibibazo bikomeye cyane hari abana rero mba ntagomba kuvuga ariko nimukoresha abantu mukabazana ku macano yanyu nge nago nzataka abatumirwa banyu nzataka CEOs kukuba wamuhaye platform yo kugira ngo yicare atanishinga izina yago namwe mamubifitemo uruhare mamubiziranyeho hanyuma ikindi mbarabure aba big energy ewan umuziki mwiza kabisa umuziki mwiza ugiye kuza nyuma y'indirimbo ibyo birabareba nzi neza ko nawe muzayivayibinga ko survive and nyuma yaho kabisa ni inkuru nziza gusa imiziki myiza ibiganiro byiza bihindura ubuzima bw'abantu ibiganiro bifasha abantu ku muhanda bibahindura ubuzima bibakura ahantu hamwe bikabageza ahandi ijambo ry'Imana ibiki ayo nayo mpamvu najya mbabwire ngo abantu mwese mufite gahunda yo kuvuga ku izina yago nabi mubihagarike hari igihe tuvugana mukavuga ngo turimo turabakanga nta muntu ndimo gukanga kabisa nge nta muntu ndimo gukanga n'unyataka ibizakubaho nawe uzabo byiteguye mbona uwo guhaga sopo umuntu witwa jealous hagarika kuzana abantu no gukoresha amagambo yawe ku izina ryanjye kandi mu buryo bubi uzi ibyo nagufashije wowe hagarika kabisa abitwa ngo ba GB Rwanda ibintu nk'ibyo izina yago muri muhagarike kurimenyera his excellence yaravuze ngo umuntu numubanira neza ukamubanira neza akagera kuri urwo kugusuzugura no kukumenyera nawe uzamusuzugure nababwiye nyitangira kino kigano nabwo ngo tugeze muri etape yo kubasuzugura iyo niyo etape ngiye wengezemo cyane mwarabanje muravuga ngo ninge wayikuyeho wari wayikuyeho mwari muhibereye mwe mwabanyamakuru umwe nahabonye nakaga pigimizi kavuze ngo naragatutse wowe naragututse wowe naragututse we naragututse wirirwa wandika inkuru zivuga yago nabe wiriguza inbox yange umbwira ubugoryi naragututse kandi none hari ikintu mpamuta nibuka umuco nyarwanda hari ikintu mpamuta ibuka umuco nyarwanda apande ibingi mpamu uvuga ngo umuco nyarwanda habamo ikintu bita mpangara ngo hangare
urumva cyo ntumamuvuga rero ngo naragututse iyo mbajije ubusa nkusubiza ubusa iyo mbajije ubugoryi nkusubiza ubugoryi uraze ni box yange wowe ejo bundi akoko imbeba zihungu yinuza zica ejo bundi nta numwaka uramara dere bana kwirukanye mu binyamakuru wakoreragamo bakwirukanye urimo urazenguruka urimo urizengurukaho gutye uri muri rumu murizo uri muri rumu murizo wakanawe wowe mpagarike ibyo bintu byanyu kuko nge nababwiye ko nitandukanyije n'ikitwa showbiz ni ntabaho kubera ko ngo nitandukanyije na showbiz nzagende ndeke kubaho kabisa ariko iyo showbiz yanyu irimo amatiku irimo amashyari irimo urwango banyarwanda kazi aka kantu nkavugira no sibyari ngombwa ko nkavuga ariko umuntu witwa element mu musengere kandi munamube hafi ari mu bihe bitoroshye by'abantu babi dufite muri showbiz muri icyo kintu cyanyu mwirwa mwita ngo showbiz umusengere ako nawe hari biba bigomba kumugera kuko nawe yagiye yizira hari tuba twaramurabuye mba naramurabuye uwo mujene baramaye ati aba bantu bameze gutya ko rero naba yaranze kunyumvira ngirango abazi ko ameze nkabo hari ibyana nabonye byatangiye kwicazwa rero ku macano bikajya bivuga ku izina yago ibyana nagaburiye byana nambitse icyana kigisazi nabonye kisigaye cyaratumbye niba ari akabenzi niba ari amayoga niba ari iki kifite urusaku rwinshi kifite urusaku icyana cyo wallahi kiraza gusara ahubwo depression kimbonaho niyo cyo ejo bundi namubonye kuri cano ewana arimo avuga urwanga rwamurenze yasaze ngo yagwa arapfuye ngo bro isuzume jya kwisuzumisha ahubwo wowe so ngiye nsoreje aha aba big energy stand up mukomeze nanjye sinzabatenguha ndi tayari narikodinze album ya kabiri nzi ko ngiye kurikodinga indirimbo icumi kuko nari napanze gukora indirimbo icumi z'amakolabo nari napanze gukora album y'indirimbo icumi ariko iri dedicated nyine cyane ku makolabo nagombaga kuba mfitemo kolabo zigera muri zirindwi nkagira single eshatu nashidutse narikodinze indirimbo cumi na ubu album ya kabiri yararangiye tugiye kudropinga byonyine ni nabwo bwoba bafite nibwo batangiye kugarura ibirego nibwo mwatangiye kubona ba bagore bagaruka bavuga ngo twabateye amada turabihakana bajye kurega mujye kurega niba twarabateye amada hanyuma tuburane turebe koko niba abo bana ari abacu njye narabarabuye mbabwira ko bari abana atari abanjye ndabibasubiriramo bajya baza bakababeshya ndabibasubiriramo umugore uvuga ko namuteye inda uriya mwana ntabwo ari uwanjye munyumve neza rero kubera ko ari we wabyaye akaba ari nawe wirirwa avuga ko namuteye inda azanatange n'ikirego dukoreshe DNA ndabikiriye arinze hano ntimuzigera munyumva ngo nagiye kurega ngo ndashaka no we nk'umubyeyi watwise akanabyara njye nubaha ababyeyi by the way nubaha ababyeyi ibi bindi baba bashaka kunteranya mu bantu ntabwo ibyo ngibyo ariko njye wemeze azagenda atanga ikirego hakorwe DNA impamvu yatinye gutanga ikirego ari we wabyaye ari umumama wabyaye watwise uzi uko igise kiryana impamvu yatinye gutanga ikirego kugira ngo hakorwe DNA ni iyihe ? Kubera iki yatinye gutanga ikirego kugira ngo hakorwe DNA ? Nuko umva nzaniyo telefone reka bampe telefone mbumvishe ijwi ry'umuntu wirirwa aha ibiganiro umugore wavuze ko namuteye inda mwumve imvugo ye umuntu wirirwa aha ibiganiro umukobwa wavuze ko namuteye inda mugiye kumva umunyamakuru ningirwa munyamakuru ningirwa munyamakuru y'umutinganyi abantu bose bagiye kuri YouTube ngo bagakora ikiganiro kimwe ngo bikagenda neza ngo bahita bumva babaye abanyamakuru reka mbumvishe rero umugabo wigize umugore wirirwaho ibiganiro iyo hagize igikoma iyo ngiye gusohora umuziki ahita ahamagara wa muntu uvuga ko namuteye inda akamwicaza bagakora ikiganiro reka mwumve rino jwi rero mwumve niba bazi umuntu wateye inda koko mwumve mutega amatwi kandi mwumve n'ijwi ry'umuntu munarimenye mutega amatwi reka uyu mukobwa wa yago ni ikigoryi ntazi gusobanura ibintu aba yisindiye
Ego imukubwa ntazi nuwamuteye inda mwabantu mwe ariko ni ukuvuga ngo nuyongo cyangwa nuyongo yarongowe n'abantu benshi mana nge rwose maze kubibona kuko je yambaye amatariki ngo nahuye ngo na popo uyu munsi ngo yago duhura igihe kiniki harya wa mugabo wa ntuze wa Shadibuninde ngo sarehe duhura igihe kiniki yahuye n'abakarani uyu muntu muramwumvise nababwiye ngo dufite amajwi yanyu dufite amavideo yanyu dufite n'amafoto yanyu dufite abantu mwangije turabafite ariko twebwe nago dukora nkamwe bro ariko kuri ino shuru nago muri bwongere kumenyera izina yago nabaye gasopa kuri live ya Instagram nabwo ati muhagarika kuvuga izina yago mwanga kubyumva nkora ikiganda nabwo ni izina yago muri reke mwanga kubyumva uyu muntu mwamumenye mutega amatwi mwumve arimo aravuga ngo mvuga ko narimo kuvuga arimo aravuga ngo yewe ngaho umuntu nawe ngo ntagazi ngo wamuteye inda ngo yamaye amatariki ngo igiye ahuriye n'uyu wumvise ko haje mundi muntu hajemo abandi bantu kese y'uyu mugore izazamo abandi bantu mutega amatwi mwundi ntago nakwanga kubikina ndabikina kuko ibyavuzwe n'umuntu wirirwa amuha ibiganiro akavuga ko ari nge wamuteye inda sibyo ra ngaho mwumva ino voice note ni nayo mpamvu ibi byana mugomba kubimenya ndaje mbye expose neza mubimenye urunaga rwa rutinganye urusigwe rumo kuvuga kobwa bayako ni ikigo ntazi gusobanura ibintu abayisindiye ego imukobwa ntazi nuwamuteye inda mwabantu mwe ariko ni ukuvuga ngo nuyongo cyangwa nuyongo yarongowe n'abantu benshi mana nge rwose maze kubibona kuko je yambaye amatariki ngo nahuye ngo na popo uyu munsi ngo yago duhura igihe kiniki harya wa mugabo wa ntuze wa Shadibuninde ngo sarehe duhura igihe kiniki yahuye n'abakarani niwe ubyivugiye ngo yahuye n'abakarani bivuze ko yahuye n'abantu benshi ariko uwo muntu uvuga ibyo muri ino voice note mfite atazi ukuntu nayibonye atazi n'ukuntu yangezeho we yicaza wa mugore akavuga ngo none se yago hari icyo dupfa ariko yago mwamuvuyeho ariko yago mwamuretse wewe rya kabenzu ndeke ryihenu ndeke mwibigaju ndeke mwimisururu mwubushera njyewe nywa amata narabikubwiye narabibabwiye njyewe nywa amata nicyo kinyobwa nkunda kandi ntabwo muzabinkura ko njyewe niwo muco nakuriye mu muco wo kunywa amata ntabwo njyewe nywa amasaka urabyumva rero rya kabenzi nabonye warazanye n'inda rwose usigaye ufite ikida rya kabenzi nawe uzakore sajari nk'iya mugenzi wawe muhuje ubwenge mujya ku maspace amwe nawe ugende bagukorere sajari iyo ndabayikureho kubera akabenzi wenda kabaye kenshi ariko njyewe yago rwose ubu ndetse utamvuze mu biganiro byawe ntunyurwa utamvuze mu ma live ntunyurwa utamvuze no irijwi murayumvise nabo bajya bakina yanjye igihe kirageze natwe tujye dukina yabo singiki ni kirwa kivuga ngo nateye inda singiki ni mucyumvise singuru nurunu ruraho man nurunu rwirwa rwica abazina y'abantu rwirwa ruvuga abantu nabi none rwigize urugore ari urugabo rufite ibyanwa iyi ni warning ya nyuma wowe wagitinganyiwe ni wongera kuzana abantu nako muri ibitinganyi bibiri byanyibasiye bihora biri ku mutwe wanjye nimwongera kumvugaho nzazana abana b'abakobwa wowe wahemukiye abana b'abakobwa uba promising ubukwe ukabangiza uyu munsi bakaba bari mu marihabu uyu munsi imiryango yabo ikaba ibafite mu byumba batagisohoka ukaba warigize umurezi bien wiri gubeshya abantu ngo urafasha wowe wirirwa utereta abahungu bandikira duhurira tugire gutya muhagarike njyewe nsoreje aha ariko ndagira mbabwire ngo muhagarike ibyo bintu aba big energy imiziki irahari ibiganiro byiza ntabwo tuzongera guhagarika content tugiye kugera ku bajene we benshi we aba ghetto youth murabizi ghetto youth big up on yourself nyensoreje aha hanyuma nshimire Valence kuri kamera niwe
urimo gukora turimo gukorana muri no minsi nimuzaya mwumva amajwi atameze neza nimukabimbire mujye mubwira Valens yitwa Valens Empire kuko ibintu bijyanye n'amajwi ni ubishinzwe n'ibintu bijyanye n'amashusho ni ubishinzwe ubwo rero yabikoze nabi kandi kukweza arahembwa mujye mu mwataka giye njye mbona mvuga ngo yagongo hindura amajwi ni ubishinzwe Valens Empire mujye mu muhakazi urabyumva arafotora fotora neza afite lenzi nziza mujye mu makazi afotora mu makwe mu bridal shower nibindi bitandukanye so dusoreje aha shimire abantu bakurikira ndashimira umwitwa mbabaze Isaac aka Licky big man champion big up on yourself ndashimira umuntu witwa Safari my guy you're most welcome in Africa he's coming from Canada very soon muzamanano kuri aga TV show arimo abarabura you understand shimire shimira umuntu wanje cyane shimira umuntu wanje cyane nikundira nikundira sana eh mukobwa mwiza cyane mukobwa mwiza cyane mukobwa witwa Teta nkunda cyane mukobwa mwiza cyane w'imfura urabyumva mushimire nawe ari mu bantu ewan bambaye hafi mu bihe byaca no yaravuyeho murimo kuvuga ngo narayigurishije ngo nimo ndarya ibiceri Teta Imana iguhe umugisha kabisa eh Imana ikumere umugisha mwana wanje ndakwikundira sana nakiruta urukundo ngukunda ibisigaye byose tuzabicamo ndabizi neza ko bizagenda neza mu izina rya Yesu hanyuma abandi bantu shimira ndashimira umuryango wanje ndashimira papa na mama ndashimira papa na mama ndashimira abavandimwe banje ndashimira abanyarwanda muri rusange ndashimira aba big energy byimaze yo man aba diaspora mwese mubarizwa muri big energy May God bless you. Abanyarwanda mwese muri Big Energy. May God bless you. Mwari muzi Big Energy cyari cyo? Big Energy ni umuntu wese udafite ishyari. Ni umuntu wese utababazwa n'iterambere rya mugenzi we. Ni umuntu wese ufite positive energy. Positive vibe. You get? Uwo muntu wese bro, waba uri umukozi wo mu rugo, waba uri umunyonzi, waba uri umumotari, waba uri umunasi, waba uri umukanishi, waba uri umudriver, waba utwara iki, waba ukora muri office. Waba ukora mubi umva upfa kuba umutima wawe nta rwango ugira nta shyari ugira iyo ubonye umuntu yateye imbere ukavuga wow congratulations man uwo muntu wese abarizwa muri big energy you understand abo bantu mwese imana ibamera umugisha murimo murandwana wo nkabibona ewana none turabica tugomba kuba kubita movement tabaho kuri yago tv show tukanabakubita na movement kuri yago pondat abo bantu mwese mwirwa hano muri comment mwandika ngo ibi nibyo byawe ngo ibi nibyo byawe muri week niba waranditse comment nakoze ikiganiro ugahita uvuga ngo yagonga ibi nibyo byawe ngo nibyo twagukundiye you are weak nakora ibintu birenze bibiri kandi byose bikamera neza uri very weak kandi nge nago nyangorana n'abantu bari weak ibyo nkora mbikora mbikunze urabyumva izo comments zanyu muzireke kuko ngiye ibintu ndimo gukora ndimo ndasavinga love umunsi nazaba ntagihari cyangwa ntakibikora igihe kizagera nkora ibindi bintu bitari YouTube ubwo se nabyo muzabi nshaka kugera igihe ngiye nka kuri social media zose nkahita nigira mu bucuruzi ubwo se nabwo muzaza mu nkure mu bucuruzi rero izo message zanyu ziri week namwe muri week abantu bari week ntabwo babwira umuntu ngo ibi nibyo ushoboye ngo bira ntabwo bishoboye ahubwo uramubwira ngo ibi nibyo ushoboye cyane nabiri urabishoboye komeza ariko urazuka ni ku comment bwo wowe ntabwo uri big energy you're not big energy abo bantu bandika comments zimeze gutyo ntabwo muri aba big energy bose baba bagomba kuba ati yo komeza kuko nta kibindi mo gukora kuririmba ntabwo ari bibi gukora umuziki ntabwo ari bibi kandi nge biranshimisha biranayinjiriza so kuki wumva nakora ibiganiro gusa weak people ngere kansoreza ha bashimire cyane abantu mwese mwabanye nanjye bashimire cyane abantu mwese mwamfashije mbabazi yadufashije kugarura cyane mu buryo bw'amakode ya Google n'ibiki byose Imana imuhe umugisha hanyuma ari no mu bakoze ku ndirimbo yanjye ari no mu bantu tugiye kujya dukorana bya hafi mushimire cyane kuri iki kizere yangiriye akambona mu bwo bushobozi hanyuma kemera ko dukorana mushimire cyane Imana imumpere umugisha hanyuma twe turasoje dusoreje aha ariko vuba cyane muratangira kubona content zitandukanye zigera mu gihugu hose content zitandukanye zifata igihugu cyose kandi twebwe intero nimwe urabyumva ejo muri twashyize twarabyemeje kwakubisa igikumwe
ku gipfunsi twakubise iki twakubise igikumwe ku gipfunsi bisobanuye iki bisobanuye ko turi mu nzira y'iterambere uyu munsi umujene wese stand up haguruka ukore haguruka uve mu magambo haguruka ureke gusebya abantu haguruka ukore dusoreje aha mwakoze cyane kubana nanjye kuhera ku munota wa mbere kugeza no magingo ariko ndongera kwibwirira abantu mwese mwari muzi ko ngo cyane nitwe twayikuyeho n'urwango rwabo na amashyari yabo n'ugushaka kudusubiza hasi ntimuzabibemerere rero nimwebwe mfite nimwebwe turi kumwe mumbe hafi tukomeze twikorera ibintu byiza tukomeze duhindurira abantu ubuzima dore rebe kubuzima bwahindutse totally rebe kubuzima bwahindutse kabisa ngaho mutwere kumwe cyangwa babiri mwahinduriye ubuzima namwe Rebecca duhuye mu cyumweru kimwe cyonyine ubu ngo bafite amagare atatu agiye gushingirwa shop icuruza amagare urabyumva mu mujyi wa Kigali ubu ngo Rebecca abanye neza n'umugabo we urabyumva ubu Rebecca arimo ariga moto Rebecca nago mwabyumva ntago mwabyumva mugende murebe ikiganiro company yitwa Zilionizer niyi mufite mu biganza ubu ngo company ikomeye hano mu mujyi wa Kigali urabyumva bagiye kumushingira shop icuruza amagare bro ariko ibyo byose nago mubivuga ntabwo muzaza kumbuga ngo nyambaga zanyu ngo mubivuge murebe ukuntu umugore unyonga igare mu gihe gito ubuzima bwe bwahindutse ahubwo muraza muvuga ngo dufite depression ngo ibiyobyabwenge ngo abagore ngo amada ngo kwihakana abana ntabwo murimo kwandalininga neza ibintu byiza twakoze n'ubu tugikomeza gukora kuko ntabwo muzabihagarika tuzakomeza tubikore hasta la vista I love you so much big energy